Ukweli Times. Mu ijoro ryo ku itariki ya 16 Ukuboza 2024, nibwo witwa Sibomana Emmanuel warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 yishwe n'umuturanyi we wamutegeye watashye akamukubita ipiki mu mutwe ndetse agahita hasiga ubuzima. Nyakwigendera yari atuye mu murenge wa Gishari mu kagari ka Ruhumbi mu mudugudu w'Abakina mu ntara y'Iburasirazuba. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba SP Hamdun Twizeyimana mu kiganiro kigufi yagiranye na Ukweli Times yaduhamirije iby'aya makuru atubwira intandaro y'uru rugomo. Uriya musaza yararimo ataha. Yego. Ageze aho atuye asanga hari umuturanyi we uri gukubita umwana. Umwana nawe w'umuturanyi atari umwana we. Yego. Noneho amubaza impamvu ari gukubita uwo mwana, amubaza ati waretse gukubita umwana. Wa wundi wakubitaga umwana arahindukira akubita n'uriya musaza amukubita igikubara, umusaza yikubita hasi. Yego. Umusaza yikubise hasi ahaguruka ahita ajya amuhungira ku wundi muturanyi we yinjira mu nzu. Yego. Agezeyo ababwira ibimubayeho, baramuhumuriza baranamuhanaguraho ibivumbi bya byamugiyeho. Hashize umwanya arasohoka atashye. Yego. Asohotse ahura na wa mugabo wari umaze kumukubisa, ahita amukubisa ipiki mu mutwe. Umusaza ayitura hasi baramutera bamujyana kuri Centre de Sante ya Ruhunda kumuvuza. Ageze kuri Centre de Sante yitaba Imana. Yego. Ariko uyu wamukubise ipiki yafashwe ari kuri police station ya Gishari, twamushyikirije RIB ari gukurikiranwa. SP Hamdun Twizeyimana yatubwiye ko kugeza ubu nta makuru baramenya niba hari ikindi cyaba gifitanye isano n'urupfu rw'uyu musaza, cyane ko yari umwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Gusa atubwira ko iperereza rigikomeje kuko wahohoteye uyu musaza yamaze gutabwa muri yombi. Hari ikindi bapfaga, cyane ko uyu Sibomana ari umwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Kugeza ubu nta kindi turamenya, ariko ni uko inzego zibishinzwe zikomeza gukora iperereza zishobora kugira andi makuru zibona, ariko ayo twabonye y'ibanze yaturutse kuri urwo rugomo yakoreraga umwana. Yasoje yihanganisha imiryango y'ababuze uwabo ndetse akangurira abaturage kwirinda ibisindisha ndetse no kumva ko hari inzego zishinzwe gukiranura abantu bafitanye amakimbirane hagacika umuco wo kwihanira, ndetse anakangurira abaturage gutangira amakuru ku gihe kugira ngo habeho gukumira ibyaha. Simeon Stizom Humuza, Ukweli Times, mu ntara y'Iburasirazuba.